Yes, ni Yaka Mwana turi kumwe nawe kuri Yego TV show. Yaka, amakuru yawe. Ngana za bien, na za kitoko. Eh? No muranga ndingi numbona gute. Superstar Yaka Mwana OG, original. Ariko yago, yago njewe. Yaka Mwana, we yarazimye gwazazima ryari. Ryari wa mugani. Mutanyula hey muzanyu eh di Rero rero kuno wambaye eh di Uzomona rupe tara eh Ariko amashati yo gure yaka shaya kamva uratangaje Nje rero nino shati eh iyi ni ya officer commandos eh abayobozi ba ofisi nje ndi ofisi nje ampaye nka data eh neka gufirano ku ivi bo wakazanye imwiregeza yange siko muyizi so imwiregeza eh bayita bere ble yitwa bere ble amahinga data ubururu bere ble eh inyi nago zambara basikare batoye zino zambara abayobozi imwiregeze nose kutarajya muri saro bimeze bite okay ngiye ku kunyuzwa gusha hano mu mande turaze kubikora abona yuko nubwanwa eh 04 tubanze yifunge Ari twebwe rega turi yo gushishuretse ko nda twibagiwe tumesaba ariko buri umuntu wibagirwa kwiye gushesha ntabwo aba ari umusazi twe ushora kwibagirwa ugatinda aho gatoya kubera interview nyizi dukoresha kijure every month ushora kwibagirwa kwiye gushesha ariko ntabwo ari kubura amafaranga because we have our money ya iyo shati wambe nyine yanditseho gute ndashaka kutubwire ko nanditseho ngo inyuma Ishati yanditseho enemies. Yanditseho enemy. Umwanzi. Umwanzi. Yakako nabyo mbona. Nshaka nabihindura no mu Giswahili. Aduye. Aduye. Sama shara kubaza. Warind. Aduye. Wemtugan. Aduye. Nose ko ntarimo kubibona aho byanditse ndimo ndabona ibindi bitandukanye n'ibyuma kuvuga urabona hano hari yo eh eh sukani imagine hano mba ninjiye mu birunga eh ariko yago ani imagine yago wala inje oye reka dukora utambaye ingofero n'ibyo bya fresh urasa neza utayambaye kani imagine No, it's not to imagine ntabwo ari kumanaginga ahubwo can you imagine yourself sha abantu bagusetsemo cyaje uvuga ngo ni formal ya ni pharmacy wavuze ngo iki muri cyakiganiro eh arije twavuze hospital ngo pharmacy wewe wavuze pharmacy eh ariko wari wibeshye byarancitse byarancitse ndavuga ngo pharmacy kandi ari kuvuga pharmacy eh Naraga kose ariko nako bagusetse nako bagusetse cyane baravuze bati nta muntu udacikwa gusa ngiyewe mfite amatsiko nubwo wanze kukumbwira ikintu kuri iyo shati yanditseho iyo shati ni nziza n'ipantaro wambaye ni nziza hari nabantu bibajije kuri kwitriningi ngo 2026 ukabukiyambara 2021 okay bitewe na strago strago so wasir strago ringi ni nayo mpamvu Dora turi ready, dora turi tayari. Sani sana. Ubwo se mu ishati harimo agasengeri? Harimo t-shirt. Eh, aya kabaregeye. Hama mu ipantaro rimwe imbere ubwo ni ya na training noneho nazanye. Eh, harimo ikoboyi. Eh, nyuma y'ipantaro atatu. Oya? Nge. Umusirikare. Eh, reba indi ikoboyi wana. Ngiye ntabwo ndi umusivire nkawe ubu nubwo wanjyana muri gereza nagurisha iyo hejuru ngasigara ni iy'imbere n'imbere harimo indi koboyi ikoboyi y'umukara ampaye nka data ngiye mura niteguye saa 29 I'm ready shayaka noneho ndakonfirimye biri seriye ndakonfirimye big boss nazongeye kugukinisha wowe ngewe ntabwo ngana n'abariya bari abanyagisenyi bari abashaka kuzamuka ngo bashaka kurya hiti kigali big boss ni umupeti kuri ngewe uretse wenda ko ndusha wenda inda nini
aratemira kudamaje kucyakura sava ariko ushatse kuzana za sokotoza yakwikorera yakwikorera ntuzamuza no sokotoza yaraya nestore nimugora mbwira uburyo ngo bamucakiri yanu nginzego z'umutekano zinanirwa kumushyira mu modoka ngo bateruye abi basi byo ararembe ngo bateruye biranga baramureka batigendere bibose ntuka vraiment mina kwambia azamunene ariko ni arabyibushye big boss arabyibushye kandi afite ibiro ariko mu mutwe ni soup mu mutwe no mind azamunene ariko mu mutwe zero ubishingiye guki cyagiye mukana ko nabanaga gukubita utuntu twudupuwe muvuga ku mana na satani muvuga ngo iki niki nkabona rimara kukonveka wemeye ushingiye kucyuvuga ko mu mutwe ntacyo ariko big boss ni grand frère ariko ugereranyije yakana big boss urabona interview twagiye dukora interview nyinshi mwambutsa kaburimbo mushi kwambuka kivirubavu so umwereka ikibuga umwereka so uriya turashooting ariko na unago yandushe kwactinga kuri tele n'uyu actinga big boss yactinga neza kabisa ariko ngiye murenzeho ko nge niyo muye na seburiko seburiko ngo sujye n'ukuntu yactinga muri filime ya Rwanda ya ariko yo duhuye 2019 he turi convention waruhari nari mari ni nawe wafatiye ka video uvuga ati ngiye maze kwiheba rwose sinzi uri kunchacha ngo ngwama asiyaranga so you was there as I think so anyway umva yego nuguri kumara waruhari uburyo nactinga ngiye cyagirenge ngiye uguya makuru ariko kubera ko asiya icyo giye yaramfite muri management iwe niyo mpamvu wabuze inkuru ariko so right now we are together. Yeah. Don't have any problem. Yeah man. Yaka ikintu rero cyaje gitumye abantu badukurikije kano kanya bashaka kwibaza ngo kubeye kiyago azanye yaka. Ikintu kingenzi nyamukuru cyatumye uyu munsi mvugana ndifuza guhura nawe tukanaganira kuri Yago TV show. Nari nkuzaniye amafaranga yaka. Amafaranga? Nge nkuzaniye amafaranga pesa. Angahe? Amafaranga. Oya bivuge muri ngara. Na Elio Mbongo. Na Elio Mbongo nuzani ya mafranga. Okay. Na Elio Mbongo. Mbivuze neza? Mbivuze neza na Elio Mbongo. Na Elio Mbongo. Okay. Sasa ndagira ngo tubanze tujye mu mibare mbere yuko wenda mushikiriza amafaranga yawe. Urumva? Ko nanjye gusteka narayafata bana yanjye. Yaka. Hari abantu nyuma ya kiriya kigano twakoranye hari abantu bakohereje agacupa twebwe ati bazanyuze ndahiye South Africa ukome $100 hari abantu bohereje agacupa urumva noneho ndagira ngo by accidentally nasibye message z'ukuntu amafaranga aza ariko ndagira ngo nze kuvuga amazina yabo mvuge n'amafaranga bagiye bohereza mu buryo kugira ngo twirinde ikintu kitwa uburiganya twavuze tuti bazanyuze kuri nimero yanjye ni nayo mpamvu ndi buze kugira gute bazanye bahora bayakunyuzaho buri munsi ni menshi hari umukobwa niba nibuka neza yitwa Anita niba nibuka neza yohereje amafaranga 30,000 ngombwe ndasura muri Kongo ndagapfa yitwa Anita uretse gato uwo mukobwa yitwa Anita niba mbyibuka neza ubwo araza kutwandikira uze kongera unyibutse muri Instagram yohereje 30,000 n'amafaranga 600 y'amanyarwanda urabyumva ariko yayohereje ari hanze gusa ayangezeho yangeze ari 30,000 n'amafaranga 600 y'amanyarwanda ndagira ngo dutangire duteranye hakaba hari n'undi musore witwa Kevin nawe niba nibuka izina rye neza we yohereje 37,000 Kevin Kevin aba mu cyegihugu aba muri Amerika afite amazina atatu ariko iryo nibuka mu ngira ngo ni iryo
yohereje 30,000 na birindwi n'amafaranga 500 y'amanyarwanda. Amafaranga n'ariyo ndamirira ya. Sendaya gwab. Urabyumva? Hanyuma hakaba n'umuntu witwa bagarira yose. Gaho. Niba ni bagarira yose no. Sendagwa osha. Nagwa. Shagwa mfana gararye ngenye. Bagarira yose we yohereje ngo bia enye niko yambwiye ati nohereje udupeti imitsingi tune yohereje 2,000 by'amanyarwanda ariko buri muntu wese ufite icyohereje yashyire yose kwamuha gaciro urabyumva hanyuma rero ndagira ngo dufatanye guteranya ibi biceri byawe kugira ngo wumve totale y'amafaranga yose abantu banyoherereje aya umayo ushaka ngewe oya ngenda shaka dukore totale mbere y'abandi harukuru muri Amerika banyoherereza ngo yakamu 5,000 runaka mu 10,000 oya ngena garuka mbigenze baragiye bakumbwire yose umbwire yose kabisa hanyuma 30,000 n'amafaranga 600 yaje mbere yoherejwe n'umukobwa narimo kwibuka izina rye neza kuko niba ari Anita cyangwa kuba ndimo kwibeshya ibiceri 600 nyine by'amanyarwanda yashyireho yose duteranyeho ndagira ngo muri uraza kuma totale y'amafaranga yose yego duteranyeho 37,000 37,000 n'amafaranga 500 y'amanyarwanda birahita bibihumbi wowe nuryaho n'igiceri ndaguhemba ngiye oya wumura banze wumve birahita bibihumbi 68,000 n'amafaranga 100 duhita duteranyaho amafaranga 200,000 by'uwitwa bagarira yose birahita biba 70,000 n'amafaranga 100 amafaranga ndarira naya da yaka hanyuma aba ni abakunzi bawe uretse aba bantu bohereze aya mafaranga hari n'undi muntu umunsi wabyutse amamagara yitwa Dan aba muri Kenya yari yambwiye ngo arakoherereza 300,000 by'amanyarwanda ngo by'agacupa ariko ntago byigize bingira utarayohereza mu yohereje ntabwo arangira abo bayohereje abari bumbwira n'uso umuntu utarayohereza nge ntago nizera ibyo narabona nge ayo ngaya yari hafi ahubwo yamereza akika yambwiye ngo araza kohereza akoresheje ngo M-Pesa ariko ntabwo amafaranga arangeraho hanyuma mu buryo bwo gushimira abantu bose bagutekerejeho amafaranga yose twakusanyije ni amafaranga 70,000 n'igiceri 100 urabyumva urakoze cyane 200,000 muri aya mafaranga 70,000 wibuka ko harayo nakohereje mu gitondo urayibuka eh 5,000 hanyuma nejo ubundi ngira ngo muri weekend arije nakohereje nabwo 5,000 ubwo tureta dukuramo angahe 10,000 harabasigaye 60,000 n'amafaranga 100 ubwo tugiye guha totale y'amafaranga 60,000 6,000 n'amafaranga 100 y'amanyarwanda yamirize yamirize n'amafaranga bayabona oya humura nayo vanga urajya kubikuza ngo kuri mama oya humura kuri mama yamirize none se yaka buretse gato yamirize urabona ntaje nyitwaje naje nyitwaje humura wayitonze bawicaye buretse nyabare ukorera nyine umvazana yago harimo ayandi yange aho ngaho humura yawe ndayakura ngo banzu bari 20,000 40,000, 60,000, 70,000, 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
ye ubwo yose ayose nayawe so abakunzi baya kamana ndabashimye muri rusange cyarenge kurya neza sha tukavure mami na fry danje urumva hanyuma cyagicere kije nase nacyo nyiguhe ijana ijana nzagwa mwana subwo gicere kije n'icyo giye kunyuzo nge kuvunja inoti ya 5 ku gicere kije oya ndimo ndakubaza ngo nge nyiguhe kimenye nzakikwishura
kwego kutubana buri munsi yeka ubanza utumvise ikibazo kubera amafaranga urimo kubona banza wumve nagomba kuguhimba 60 n'amafaranga 100 ndimo ndakubaza ngo cyagicera iki 100 nacyo nyongereho kuri ibyo 70 dini yeka nagawe yakizeye ko ari yo Afana gola gusiza. Ikibazo ndimo kukubaza wacyumvise. Fata mikro. Ndikumva ikibazo. Ikibazo nakubaje wacyumvise. Nakubajije ngo nagomba kuguhibumba 60 n'amafaranga 100 y'amanyarwanda. Gira yukura mu nginya gwenge. Hayo nkuramo ndimo ndakubaza abanzu tega amatwi unyumve. Nagomba kuguhibumba 60 n'amafaranga y'icyere cy'ijana. Ijana naryo ndiguhe. Cyangwa ryo turireke ntaribe. Sharire kinerire cy'ijana subujana. Usukusanzwe amafaranga se ni ngombwa tuno banyoherereje ngo uryeho mwe se kusanzwe amafaranga eh yakai kibazo nakubaje uri muri cyumba cyane urimo gucyumba okay banzu bika amafaranga banzu yabike yabishyire mu mufuka atagira no ikingenzi nuko abantu bayohereje babibonye ko yakugezeho hari wohereje 30,000 n'amafaranga 500 y'amanyarwanda sorry 600 yewe ndebonye nshimira abantu bayohereje nabyo kuva ngo bayohereje ntago mbaze abayohereje barakoze eh bagutekereje kuya ryari ikindi edi hari wohereje 30,000 n'amafaranga 600 hari wohereje 37,000 n'amafaranga 500 ubwo naba nabavuze mu mazina neza rwose niba nta nabibutse neza ariko nibuka ko harimo umusore witwa Kevin niba mbyibuka neza uri muri Amerika umukobwa we witwa Anita nawe wohereje 30,000 n'amafaranga 100 ngaye gutyo y'amanyarwanda ndetse nabagarira yose w'izina ryende ryibuka kuko abafana tuka vraiment mina fraisana kandi muzaje mukomeza munyuririza cyaba ni 1000 nango si 200 yeah ataka safra mna furai sana so wana penza iza kitoko ni biza cyane bazaje bayanyuzaho nanone amafaranga muzaje muyanyuza kuri yawo niwe nizera ntago yari je na mobile roma ningira na ebisibino verite mbabwishe kuri ngiye Ese aka nkuhamagara ngo ngira ngo ndashaka kugwa amafaranga wumvaga ari amafaranga nakuye wumvaga ari ibintu bimeze bya ngiye nari nzi ko nje mu kazi gusa nubwo nari gutekereza ibya amafaranga eh ngiye nabwo nkunda amafaranga nkunda wowe ngira na nubu nyaguhereza ugende uyirire yakayame ngiye nkunda amafaranga yagwe ngiye nkunda wowe yakareka mfata uno mwanya shimira abantu bose bagize icyo batanga nibyo agaciro twarivugiye tuti niba wumva ushaka kugira ikintu agacupugurira yaka arabyivugira avuga ati ntago ndimo kusabiriza n'uyu munsi kandi nanone mu byumve neza naga arimo gusabiriza niba koko wumva wikundira yaka mu biganiro bya yaka akaba gusetsa akaba tuma byibuze ijoro ryarigenda neza cyangwa amanywa yagenda neza cyangwa akazi kawe ugakora neza niyo mpamvu yavuze ati wanyoherereza akantu abantu bose mwagize icyo mutanga ndashimira umwana w'umusore uri muri Amerika wohereje 37,000 ndashimira n'umwana w'umukobwa muto cyane nawe ngira ngo uri muri Canada wohereje 30,000 ndashimira n'uwitwa Bagarira yose wanyoreje 2,000 kuri mobile money yanjye hanyuma rwose reka mbashimire yose hamwe n'amafaranga 70,000 tudakuye n'igiceri cy'icumi kabisa n'amafaranga 70,000 byuzuye ndetse n'amafaranga 100 yaka harayo nayo namwoherereje mbere agera mu 10,000 ariko twahisemo kuyamuha yose uko mwayohereje na ndimo mubaza ni igiceri cy'ijana nacyo nyongereho harambwa ati cyo kihorere nta kibazo ubwo nizere ko abantu mwese mwohereje amafaranga yanyu mubonye ko amafaranga yageze kuri yaka nta buriganya bubayeho na abantu batatu banyohereje amafaranga reka mbashimire cyane mwarakoze hanyuma amafaranga yageze kuri yaka murabibona uyu munsi nari navuze ni ndamukorera surprise amafaranga nyamuzanire ariko namwe mwayatanze nago mwari kubyemera mutabonye kino kigano byivuze ngo mbone ko yaka amafaranga ayakiriye yaka ishimwe ryiye ku bantu rero niba hari icyo wababwira ubashimira hanyuma dusoze by'umwihariko ndashimira abantu banyereje amafaranga yago ni nyangamugayo ayamaye neza ku mugaragaro nshuti bavandimwe mu nkunda mujye munyoherereza nubwo wama n'igihumbi nangwa bibiri so abayohereje nibo nshimye by'umwihariko naba abandi bafana bo ku mudomo gusa sitaki kinywa mujye munyoherereza amafaranga kandi muyanyuze kuri Yago TV show thank you very much niba wumva hari icyo ukwiye gufasha yaka
uzaje unyura kuri Instagram yanje ni ya go for real unyandikire ngo uriti ndumva hari akantu ushaka koherereza yaka shimire na dan dan ku butumwa bwawe ntago burangira iyo buza kuba bwanyizo nabwo mba mugeje kuri yaka yari yambwiye ko ari bunyezi 2003 ariko ntago message ndayibona ubwo nyorere nayo herereza uzaya eh giye cyo yewe ese yaka kubumeze nk'umuntu ariko yago yago nkuremere kuyaga fatas rige yo azanyu araba awe ya turi kuri hotel turi kuri urete ngurira gafanta buretse turi kuri hotel umuntu banyuza amafaranga kayakurya nkatwe arabavandimwe bajye batwereza amafaranga bari muri America yayanyuza ku muntu kayaturya ntitunabimenye ariko ikintu ngushimiye winyangamugayo wa mama gwereje ati akara amafaranga yawe mfite uzazinyagwe so uzakomeza ubinyangamugayo kandi uzaharanire kwizerwa uzaharanire kugirirwa icyizere thank you reka nanjye ngushimire yaka reka ngushimire cyane nabonye urukundo abantu bagukunda n'urukundo ruhambaye cyane hari abantu njya mbona bajya mu ma interview bakakuvuga nabi ariko ibyo simbyitaho ikingenzi nuko nzi neza ko utanga ibyishimo ku bantu benshi hari abantu ntari buvugire hano bakomeye bigize kumpamagara kuri telefone bavuga bati twe dukunda yaka uzana yaka muganire rwose yaka turamukunda aradufasha atuma stress zishira atuma twisekera ati naho bari yabirwa bavuga ngo ni umusazi ujye ubareka wowe yaka nabonye mushobokanye urumva so yaka reka ngushimire hari abantu vura imitima utabizi hari abantu setsa ugasanga stress yirwanye stress mu kazi nko kuri kino kiganiro hari abantu bari buze bibishimire ko wishimiye ako gacupa bavuge bati eh bana yaka vraiment eh na sepeli nangayi eh ariko babwiremo mukaringara tunasoze unabaririmbira akantu gato y'abana ye yes ariwo bavandimwe abayobozi bakomeye batinye ibisubizo ye yesu niwe ubaruta ibisubizo cyabatinye ibibazo yakubanza abayobozi bakomeye batinya gusubiza ye yes ariwo bavandimwe Merci. Reka nshimire cyane yaka. Shimire umuntu wese wagize icyatanga. Shimire umuntu wese wirirwa sengera yaka. Shimire umuntu udusengera usengera yago TV show. Shimire umuntu wese utuzirikana udohoza ku mutima. Niba wumva hari ikintu ufite cyo koherereza yaka, jya kuri Instagram yanjye ni yago for real. Ucyandika yago ni yiza bwa mbere. Ugahita unyandikira inbox biba bigoye mbafite message nyinshi ariko ngerageza kurebamo izingenzi zifite icyo zifuza kugeza ku bantu cyangwa zifite icyo zishaka gukorera societe. Ubundi nanjye ngavuganireka izi message zanyu zisubize. Hanyuma niba hari icyo ufite rwose next time wenda nzagaruka imbere yaka hari akandi kantu nitwaje okay cyoneshe kuvuga rero gato nange mu mbabare yakamwana urumva nago nagenda navuze yago is very good in industry so in society yes yago nukuri kwenda gushimiye uri mfura kandi uzaho uri mfura muvandimwe thank you so much yaka boyishe gato ngumbaza ikibazo kimwe yaka aya mafaranga umuntu yakoreje amafaranga nkaya abayifuza kubona hari ikintu runaka wenda wayakozemo aya mafaranga uretse kuba washyizemo nyine blague ndabizi ko ari blague ntabwo ubugiye kuyanywera n'iki ugiye kuyakoramo njyewe ibyo nkora ndabizi yago niba umpa aya mafaranga nawe usubize njyewe nakubazaga ni nk'iki nose nubwo hano ibihumbi 70 uvuga ngo ngiye ngumbwire ngo sinywe mwa gacupa oya ugomba kunywa gacupa ariko se hari akandi kantu wenda uri buze kuguramo nk'agapantaro agashati gashya kuburyo kuburyo mu kindi kiganiro tuzahura uvuga ati dore iyi shati nayiguze mu mafaranga abafana banjye bagiye ahubwo urangurishe nge umva yego okay ndagushimiye kandi nshimira n'abafana muri rusange this is Yago TV show subscribe comment and sharing thank you very much